ishimwe n'ikuzo nta wundi bikwiye uretse Imana imwe rukumbi yo mugenga wa byose. Imana yaremye isi, irema n'ibigize birimo inyanja, ibiti, imigezi n'inzuzi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Imana yo yaremye ikirere maze igitakisha izuba, ukwezi ndetse n'inyenyeri n'ibindi byinshi tutazi. Imana iratubwira iti, ese ibyo ngibyo kubaho kwabyo mwibaza ko byibeshejeho cyangwa hari uwabishyizeho? Igisubizo ni uko nta cyakwishyiraho kandi hari umuremyi wa byose ariyo Mana imwe rukumbi. Imana irongera twibutsa iti, ibyo byose n'ubuhambare bwabyo n'ubushobozi bwabyo n'imbaraga mubibonana nabiremye mu minsi itandatu kandi ntabwo nigeze ngerwaho n'umunaniro habe namba. Ibyo byose Imana yabikoze ari ukugira ngo twe nka kiremwa muntu tumenye ko ariyo Mana y'ukuri, maze tunamenye n'abo yatumye aribo ntumwa ndetse n'abahanuzi. Kubw' iyo mpamvu mugandukira Mana uhawe ikaze muri kino kiganiro, ikiganiro cy'amateka, aho tuzarebera hamwe ibikubiye mu gitabo cy'umwanditsi akaba n'umusesenguzi w'ibijyanye n'amateka ariwe witwa Ibn Kathir. Aho tuza kurebera hamwe mu gitabo cye yise Itangiriro ndetse n'Iherezo ibijyanye n'amateka ya kiremwa muntu. Ese atangira ate? Ese byifashe bite? Uyu mumenyi aratubwira ko uwa mbere mu bantu wabaye hano kuri iyi si ari umubyeyi data wa twese ariwe Adamu. Ariko se yewe Adamu we, mbere y'uko ugera hano kuri iyi si byo byari byifashe bite? Ese byari bimeze bite? Mumenyi aratubwira ati, mbere y'ikiremwa muntu hari ibindi biremwa byari bituye kuri iyi si. Ibiremwa byitwaga amabina n'ibindi byitwa amakina n'ibindi byitwa amahina. Ibyo biremwa bikaba byari bifite imiterere imeze nk'iy'abantu ndetse n'imitekerereze. Gusa nyuma yo kuba hano kuri iyi si igihe kirekire, byaje kurangwa n'ubwangizi ndetse n'ubwononnyi buhambaye cyane. Imana Rurema yaje kuba yabirimbura ikoresheje abari abarinzi b'ikirere muri icyo gihe aribo bitwaga amajini. Abo ngabo nyuma yo kurimbura ibi biremwa, Imana yabahaye itegeko yuko aribo babaye abazungura bayo, bityo akazi kabo ko kurinda ikirere kakaba kagiye gusimburwa no gutura hano kuri iyi si, maze bagakomeza kubahiriza ndetse no gushyira mu ngiro amategeko y'Uwiteka Imana Rurema umuremyi wa byose. Ni gutyo rero byaje kugenda, maze nyuma yo kwicuma kw'iminsi ya majini nayo aza kurangwa n'ubwangizi ndetse n'ubwononnyi bukomeye cyane. Ayo majini muri icyo gihe akaba yarayobowe n'uwari usanzwe agandukira Uwiteka bikomeye cyane witwaga Azazir. Uyu nguyu akaba yari yarahawe izina ryo kwitwa Se w'Abubama, kubera yuko nta wari warigeze agandukira Uwiteka ngo nubamire Uwiteka bikomeye cyane kuruta uko yabikoze. Amajini amaze kurangwa n'ubwangizi, Imana yaje gufata izari zisanzwe ari ingabo ndetse n'abarinzi b'ijuru bitwaga abamalayika, ibategeka ko baza guhosha intambara ndetse n'ubwangizi buri gukorwa hano kuri iyi si. Ni gutyo baje maze batsemba icyitwa buri jini ryose ryigomeka ku Uwiteka ndetse n'amategeko ye, maze amwe muri yo ahungira mu nyanja ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Gusa uko barimburaga niko baje gufata uyu muyobozi w'amajini urangwa no gukora ibyiza, bamujyana kubana nawe mu juru kugira ngo adakomeza gutura kuri iyi si kandi yamaze kwangizwa ndetse no kurimburwa.
ni gutyo yakuranye nabo anareranwa nabo ndetse akora ibyiza bigiye bitandukanye cyane ko abamalayika arizo zari inshingano zabo zo kugandukira ndetse no gutagatifuza no gusingiza Uwiteka Imana umuremyi wabo. Maze Imana ibwira abamalayika ibabwira ibyo igiye kuzakora mu bihe biri imbere. Irababwira iti ngiye kuzarema kiremwa muntu kandi mukomoye mu gitaka. Abamalayika batanze ibitekerezo byabo badahinyuza umugambi w'Uwiteka bagira bati ese koko Mana ugiye kuzarema ikindi kiremwa kitwa umuntu kizatura hariya ku isi kikangiza nk'uko n'abandi bakibanjirije barangwaga n'ubwangizi ndetse kikanamena n'amaraso. Imana irababwira iti reka da si gutyo bizagenda ahubwo njyewe nzi ibyo mutazi kubera yuko nzi neza ko iki kiremwa kitazarangwa n'ubwangizi gusa ahubwo kizajya kinakurikiza amategeko ndetse kinakore n'ibyiza nzaba naragitegetse. Abamalayika nibwo bavuze mu mitima yabo bagira bati erega Imana nireme ikiremwa icyari cyo cyose ishaka ntabwo izigera irema ikiremwa cyiza kinakora ibyiza kuturusha. Maze Imana nibwo yaje gutegeka abamalayika kujya kuzana itaka ku isi ryo kuzaremamo icyo kiremwa. Umumalayika wazanye iryo taka nyuma yuko abamubanjirije bananiwe kurizana nibwo Imana yamuhaye inshingano zo kuba ari nawe uzashingwa kujya akuramo roho z'ibi biremwa. Uwo nguwe niwe twita malayika ushinzwe urupfu. Maze azana itaka ku isi rigiye ritandukanye ndetse n'ahantu hagiye hatandukanye. Ni gutyo Imana igiye kuzarema itaka maze ikarikuramo abantu bafite amashusho atandukanye bakagira n'imibiri itandukanye imvugo zitandukanye n'imiterere itandukanye kuko banakuwe ahatandukanye. Ngayo nguko rero mwakoze gutega amatwi ikiganiro tuzagikomeza ubutaha murakoze.